Kuwa gatatu ukwezi kwa gatanu itariki 18 2022. Uyu ni umunsi w'ijana na 38 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paulo Gitwaza. Isezerano ry'umunsi. Mu muryango wanyu ni wewe wa mbere uzakorera Imana. Amos ibice 7 ku murongo wa 14 kugeza ku 15. Amos asubiza Amasiya ati: Ntabwo nari umuhanuzi cyangwa umwana w'umuhanuzi, ahubwo nari umushumba kandi nari umuhinzi w'ibiti by'umutini. Uwiteka yantoye ndagiye amatungo, maze Uwiteka arambwira ati: Genda uhanurire ubwoko bwanjye Isirayeli. Oh, haleluya! Ngo iwanyu ni wowe Imana ihamagaye kwikorera mu ba mbere. Witegure rero, niba aranaguhamagaye, ongera kandi uhagarare mu isezerano ryawe. Ariko mu muryango wanyu ugiye kuba umuganura. Ugiye kuba umuganura w'abazakorera Imana kandi bazayihimbaza. Imana igiye gukoresha ibikomeye, kuko ntiwigeze uba umwana w'umutambyi, ntiwigeze uba umwana wa pasiteri ndetse n'umukozi w'Imana. Imana ndetse yewe n'ababyeyi bawe biberaga mu kabare n'utuyoga n'ibindi, Imana irazira gutora. Hari n'abandi bajyaga nyine kuraguza, bakajya gusenga mu gitondo, umugore bakajya kuraguza. None Imana ikugize umukozi wayo muri uyu muryango. Ndagira ngo uyishimire kandi uyihimbaze. Ni wowe ukeneye protection y'Imana. Mana ndagushima ko ari uhagurukije mu muryango wabo kugukorera, kukuvugira no kugushira hejuru. Turamusabira gukomera, kurindwa, kurindwa imyambi ya Satani, kurindwa ubumara bwa Satani, umurwanirire impano zawe zimwakemo, umukoresha ibikomeye, atsinde ibyananiye ababyeyi, atsinde ibyananiye bene wabo. Uhereye umunsi mwami turamugushinganishije mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu. Amen.